ku munyeshuri wiga mu mashuri y'incuke n'abanza, umusanzu umubyeyi agomba gutanga uhwanye n'amafaranga 975 ku gihembwe. Ku munyeshuri wigataha ubwo ni mu mashuri yisumbuye, rugomba kurenga amafaranga 19,500 ku gihembwe. N'umunyeshuri wiga ba mu kigo ntugomba kurenga amafaranga y'u Rwanda 85,000. Ibindi byakenerwa n'ishuri ntibigomba kurenza amafaranga y'u Rwanda 2,000. Ku mashuri